Fidel Castro. Uyu yavuze ku itariki 16 Kanama mwaka w'1926 avukira mu ntara y'iburasirazuba bw'igihugu cya Cuba hafi y'ahitwa Biran. Castro yari umwana wa gatatu mu mbyaro 6 z'ababyeyi be. Nyina wa Castro, Gonzalez, yari umuyaya ku mugore wa mbere wa se. Uyu mugore wa mbere yitwaga Maria Luisa Algota. Igihe Fidel yari afite imyaka 15, se yatanye n'umugore we wa mbere, ashakana n'uwo muyaya ari we nyina wa Castro. Castro agejeje ku myaka 17, se yaramukunze cyane, uretse ko yanamukundaga n'ubundi, aza kumuha irindi zina amwita Castro mu gihe yitwaga Laz. Uyu mwana rero wavutse ku muyaya niwe waje kuzanzahura Cuba, yabaye umukuru w'igihugu wa mbere warambye ku butegetsi kandi ashakishwa cyane ngo yicwe. Leta Zunze Ubumwe za Amerika zagerageje kumukuraho ariko zirananirwa. Yasimbutse impfu, asimbuka imitego myinshi. Bagerageje kumuhitana biranga, bamuteza abagore, bamutega ibisiga, bamutega uburozi mu biryo, kugeza ubwo bamutegeye mu itabi yakundaga, bikarangira asimbutse icyo gitero. Abanyakiba bamubona nka David washoboye guhangana na Goliyati icyo gihe yahanganaga na Amerika. Kuri bo Castro yari Cuba, Cuba kandi yari Castro. Fidel Castro yategetse Cuba imyaka 49, ahigira igihugu kigendera ku matwara ya gikomunisti. Yatabarutse ku myaka 90 y'amavuko, azwiho kuba yari navugirwamo itaratinga igisure cya Amerika. Yubatse leta ya gikomunisti mu marembo y'iki gihugu, gihatse ibindi cyifuzaga ku isi yose, yagendera ku mahame ya gikapitalisti. Amahame ya gikomunisti akenshi ategeka ko abantu bakorera byose hamwe, umusaruro ukajya ahantu hamwe, niba ari uguhinga mugahingira hamwe, gucuruza mugacuruza hamwe, umusaruro ukajya ahantu hamwe, buri wese akajya agenerwa hakurikijwe ibyo akeneye. Iyo niyo komunisti. Hanyuma gikapitalisti ari byo by'Abanyamerika ashyira imbere ko buri wese akora ku giti cye, umusaruro we akawigengaho uko ungana kose, bivuze ko buri wese asarura aho yabibye. Ushoboye gukora cyane agakira rwose agatengamara, utabishoboye agatinda hara agasonza no gupfa bikazamo. Yafashe ubutegetsi mu mwaka w'1959, ubwo ndavuga Fidel Castro, ategeka nyine kibimwa imyaka 49. Icyo abenshi bise Kalisma Imano, nubwo hari n'abavuga ko ngo yitegekesheje inkoni y'icyuma cyangwa se igitugu, ariko yahinduye Cuba igihugu gitegekwa n'ishyaka rimwe. Yigaragaza cyane mu ntambara y'ubutita ari ku ruhande rw'Uburusiya, nubwo yari atuye mu marembo ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Mu gihe Amerika kimwe n'ibihugu byari ku ruhande rumwe nayo zagerageje kumutesha agaciro, zimuha inyito zimwambura ubumuntu, yaje gupfa azize indwara ya mara. Ubuzima rero bwatangiye gusa naho bumusiga muri 2006 kubera iriya ndwara, bituma muri uwo mwaka yegurira ubutegetsi murumuna we Raul Castro. Yamaze ku butegetsi igihe kinini cyane, ku buryo muri Amerika igihe Castro yamaze ku butegetsi hari hamaze gusimburana abaperezida bagera ku 9. Ni nk'uwa gatatu ku isi mu bayoboye igihe kirekire, ari ku rutonde rw'abayobozi bategetse mu bihugu byabo igihe kirekire. Babiri bamuri imbere harimo umwamikazi Elizabeth wa kabiri uyobora Ubwongereza guhera muri Gashyantare mwaka 1952, n'umwami Abdulai Dej wa Tayilandi witabye Imana mu kwakira muri 2016, ariko yayoboye imyaka 70. Castro yitabye Imana afite umwanya mu gitabo cyandikwamo uduhigo Guinness Book of Records, aho yavuze imbwirwaruhame ndende mu muryango w'abibumbye. Yamaze amasaha 4 n'iminota 29. Icyo gihe hari ku wa 29 Nzeri mwaka w'1960. Ni nawe wavuze imbwirwaruhame ndende muri Cuba, hari mu nteko rusange y'ishyaka ry'abakomunisti mwaka w'1960, ikaba yaramaze amasaha 7 n'iminota 10. Yarokotse abagambiriye kumuhitana inshuro zisaga 600. Uyu mugabo yabaye minisitiri w'intebe na perezida wa Cuba, yivugiye ko yarokotse imigambi y'abashaka kumwivugana inshuro 334. Inyinshi muri zo bikavuga ko ngo zabaga zapanzwe n'urwego rw'iperereza rwa Amerika CIA. Castro ubwe yigeze kuvuga ati iyaba kurokoka ubwicanyi bwateguwe byabarwa nk'igikorwa cya Olympique,
nagomba kwegukana umudari wa zahabu. Ubwanwa bwe bwari ikirango gikomeye, ntabwo yajyaga abura ubwanwa ku mubiri we, kandi yari afite impamvu zihariye zituma bimera bityo, kuko bwari burenze kuba ikimenyetso cy'indwanyi ikomeye. Yigeze kuvuga ati, iyo ubaze iminota 15 ukoresha wogosha ubwanwa buri munsi, ni minota 5000 gutakaje mu mwaka uri kwiyogoshesha. Icyo gihe Castro yongeyeho ko yifuza gukoresha icyo gihe akora indi mirimo ifite akamaro aho kugikoresha ku bwanwa. Ibindi bintu wasigarana ni uko ibaruwa yatumye atandukana n'umugore we. Urabizi ko yaje gushyingiranwa na Mirita Diaz Barat, umukobwa mu muryango w'abaherwe wari ufitanye isano na Fulgencio Batista wayoboye Cuba kuva mu mwaka w'igihumbi 1935 kugeza mu mwaka w'igihumbi 1940, ari nawe waje guhirikwa ku butegetsi na Fidel Castro mu mwaka w'igihumbi 1959. Baje kubyarana umuhungu witwa Fidelito mu mwaka w'igihumbi 1949. Gusa Mirita yaje gusaba agatanya ubwo Castro yari muri gereza. Castro yandika ibaruwa yandikira abagore be babiri, amabaruwa y'urukundo, harimo iy'umugore we Mirita n'indi yari yaragenewe undi mugore witwaga Natalia. Aya mabaruwa rero yaraguranwe, buri umwe ahabwa iyari igenewe mugenzi we. Nubwo nyuma Rivert yaje gutangaza ko umuyobozi wa gereza Castro yarafungiyemo yaba ari we wapanze ibusanywa ry'ayo mabaruwa, bikaza kurangira rero ibaruwa imwe igeze ku mugore itaramugenewe, hanyuma biza kumuviramo gatanya. Yamenyweho gutumura ibitabi birebire bimwe bitwa cigars mbere y'uko abizibukira hagana mu mwaka w'igihumbi 1985, ubwo yabazwaga ku ngaruka mbi ashobora guhura nazo bitewe no kunywa itabi. Yigeze gusubiza ngo ikintu cyiza kuruta ibindi wakora ni uguha aka gakarito k'amatabi umwanzi wawe. Ibi byose rero akaba ari bimwe mu bintu wazirikana cyane kuri Fidel Castro. Reka nihute n'amagambo yagiye avuga n'uyu mugabo. Akandi kantu wasigara ni uko Ubre Blanca ni inka yasize amateka, ikaba yari imwe mu mishinga ya Castro yaciyaga ego ku isi mu gutanga umukamo mwinshi ku munsi. Yashobora gukamwa litiro 110. Iyo nka kimwe n'ubuhinzi bwa kawa n'imishinga inyuranye yo kuhira bifatwa nka bimwe mu byifashishwaga cyane mu icengezamatwara ryo gutanga icyizere cy'impinduramatwara ku bukungu n'ubuhinzi bw'icyo gihugu. Castro ararenze cyane. Castro yigeze kuvuga ngo kuki abantu bamwe bagomba kugendesha ibirenge kugira ngo abandi bashobore gutwara imodoka nziza? Kuki abantu bamwe bashobora kubaho imyaka 35 gusa kugira ngo abandi babeho imyaka 70? Kuki abantu bamwe bagomba kuba bakene bikabije kugira ngo abandi babe bakire bidasanzwe? Aha ngaha ndimo ndavugira abana bose ku isi badafite icyo kurya. Uwo ni Castro. Yaravuze ngo natangiye impinduramatwara ndi kumwe n'abagabo 82. Twari bato dufite imyaka 10 na 15. Kuba muto ntacyo bivuze niba ufite kwizera na gahunda y'ibyo ushaka kugeraho. Burya ntabwo ari ikibazo cy'uko uri muto, ahubwo icy'ingenzi ni ukugira gahunda iherekejwe n'icyizere. Ibi byonyine bishobora gutuma ukora ibintu bidasanzwe ku isi. Castro yigeze kuvuga ijambo rikomeye ngo Imana ni urukundo. Ni nayo mpamvu ingaruka z'ibyo ukora zigera ku bantu ukunda. Burya iyo ukoze nabi abantu ukunda barabiryozwa, iyo ukoze neza abantu ukunda babigiriramo imigisha. Tubaho mu ngaruka z'ibyo abantu dukunda bakora. Ibyo ngibyo ujye ubizirikana. Castro yaravuze ngo uzanyamagane ntacyo bintwaye, kuko nzi ko amateka azanyibuka benshi bakanyigiraho. Nta bwoba wagatewe n'abakwamagana igihe cyose uzi icyo ushaka. Ndakubwiza ukuri, wo komeza inzira watangiye amateka azakwibuka. Yaravuze ngo tugomba gushyiraho gahunda nshya y'isi ishingiye ku butabera, ku buringanire no ku mahoro. Yaravuze ngo amahirwe ashobora gusanga abayategereje, ariko igihe cyose amahirwe azagumana n'abayaruhiye. Ibi hari n'undi mugabo wigeze kubivuga, kuba wihangana ntabwo bihagije ngo amahirwe agumane nawe. Yego, kwihangana byagufasha gushyikira ayo mahirwe, ariko kugira ngo agumeho bisaba kwiyuha kuya. Ni kimwe no gukira, burya gukira byagera ku bihanganye bose, ariko ko bibagezeho bose ntabwo ariko babigumana. Ababiruhiye bishobora kugumana nabo. Castro yaravuze ngo ikintu cya mbere abanyagitugu bakora ni ukurangiza ubwigenge bw'itangazamakuru bakarishyiraho ubugenzuzi bukomeye. Nta gushidikanya ko itangazamakuru ryigenga ari umwanzi wa mbere w'igitugu. Castro yaravuze ngo imwe mu nyungu zikomeye z'impinduramatwara ni uko n'indaya ziba zararangije kaminuza.
ziba zisobanutse zisukuye. Castro yaravuze ngo ntuzigera ukura niba udafite ubushobozi bwo gukora ibirenze ku byo umaze kugeraho. Hari abantu bahorana uruziga rw'ubuzima rudahindagurika. Abo bantu bashobora kuba banyuzwe yego, ariko ntabwo bashobora gukura. Kugira ngo ukure nuko aho ugejeje ugomba gukora ibirenze ibyo ukora. Yaravuze ngo ikintu ubonye mu buryo bworoshye ntabwo kijya kiramba. Ibintu byose bigumana nawe akenshi uzasanga warabibonye mu buryo bugoye cyane. Easy come, easy go. Ibintu bije mu buryo bworoshye no kugenda bigenda byoroshye. Ikintu ubonye mu buryo bworoshye burya ntabwo kijya kiramba. Ibintu byose bigumana nawe akenshi uzasanga warabibonye mu buryo bugoye cyane. Burya ikintu cyiza kugira ngo uzakibone mu buryo bworoshye biba bigoye. Ikintu cyiza kugira ngo ukibone bisaba yuko birakuya, ni nabwo ugumana nacyo. Uyu mugera avuze ngo ibitekerezo bikomeye ntabwo bikenera intwaro. Iyo ufite ibitekerezo bikomeye ntabwo ukenera intwaro ngo abantu babikurikize. Hari undi mugabo nahoze nsoma kare avuga ngo ubuzima burakomeye yego, ariko bukomerana cyane abantu babaswa, babandi bakoresha imbaraga cyane kurusha uko bakoresha ubwonko. Burya uba uri umuswa kandi ubuzima buragukomerana niba mu kazi ukora ubona kagusaba imbaraga cyane kurusha ubwonko. Niba mu kazi ukora kagusaba ubwonko cyane kurusha imbaraga, uri umuhanga kandi ubuzima buzakorohera. Ibi byenda guhura n'ibi bya Castro. Yaravuze ngo ibitekerezo bikomeye ntabwo bikenera intwaro. Burya iyo ufite ibitekerezo bikomeye ntabwo ukenera imbaraga zindi z'umurengera kugira ngo ubashe kubyumvisha abantu. Ibitekerezo ubwabyo byigeza mu bantu kubera ko birakomeye koko. Castro yaravuze ngo shimira ibihe bibi unyuramo kuko nibyo bigufungura amaso yo kubona amahirwe yandi utajya witaho. Burya ibihe bibi bituma ubona amahirwe yandi utajya gutekereza unezerewe. Ujye ushimira ibihe bibi unyuramo kuko nibyo bizagufungura amaso yo kubona amahirwe yandi utajya witaho. Yaravuze ngo nzahora nizera ko Kristo ari umwe mu bahinduye amatwara akomeye cyane ku kiremwamuntu. Arongera aravuga ngo iyo wakuyeho inzitwazo zose nibwo ubasha kubona ibisubizo byose. Impamvu utajya ubasha kubona ibisubizo by'ibibazo byawe ni uko ufite inzitwazo nyinshi. Hari n'abandi bagabo bagiye bavuga amagambo nk'aya. Uyu mugabo yaravuze ngo abakinnyi beza ntabwo bazi umunaniro icyo ari cyo, ntabwo bazi gucika intege. Abakinnyi beza baba bazi insinzi gusa. N'umukino w'ubuzima ni uko umeze. Iyo ukina neza ntukeneye gucika intege, icyo ukeneye ni insinzi gusa. Hanyuma Castro yavuze ijambo rikomeye ngo bicishe insinzi zawe, ubashyinguze ibitwenge byawe. Abakwanga, abakurwanya, baguhemukiye, abo bose jya ubica ukoresheje kubaho neza. Ubashyingurishe inseko yawe. Ni nka bya bindi mbona mbabwira ngo kwihorera kwiza ni ukubaho neza. Castro yaravuze ngo hano ku isi hari abaganga bahagije ku buryo nta muntu ugomba gupfa kubera kutitabwaho. Arongera aravuga ngo uzambabare ninkoresha ijambo ngo murumuna wanjye muto ubyibushye, ntabwo ari uko kunnyega, ahubwo ni ukukibutsa ko ukeneye imyitozo ngororamubiri ukita cyane no ku mirire yawe. Hanyuma Castro yaravuze ngo izere wowe ubwawe ibyo urimo byose, menya ko hari ikintu imbere muri wowe kiruta inzitizi zose. Mu magambo yose Castro yavuze nasoreza kuri iri ngiri, ni naryo rikomeye nifuza yuko mwese mwasigarana. Uyu mugabo yaravuze ngo barababeshye, burya mu buzima bw'umuntu habaho ibihe nyabyo bibiri. Barababeshye, burya mu buzima bw'umuntu habaho ibihe nyabyo bibiri. Igihe cya mbere ni none nonaha, ikindi gihe cya kabiri ni igihe wamenyeye ko nta kindi gihe nyacyo kibaho uretse none. Ikindi gihe cya kabiri ni iki ngiki? Kuba umenye yuko nta kindi gihe nyacyo kibaho uretse none. Nta kindi gihe nyacyo uzabona. Abantu benshi bahora bavuga bati reka igihe kigere nzabikora, ntegereje igihe. Castro arakubwira ngo barababeshye, burya mu buzima bw'umuntu habaho ibihe bibiri nyabyo. Igihe cya mbere ni none nonaha, ikindi gihe cya kabiri ni igihe wamenyeye ko nta kindi gihe nyacyo kibaho uretse none. Ibintu byose upanga tangira none, ibyo ukora byose bikore none, nta kindi gihe ufite.